murebe hano disi angara umufande bamwita Afande Steve hano yakubise inyama munuze mu mavuta nyabuneka amavuta yaramutwitse yishibukirijeho nyabuneka mukurikire filime ahanga rwose yamaze kwishibukiriza ha mavuta nta kindi cyabaye ahanga rwose yarikanangira yikubita hirya yikubita hino nyabuneka mukurikira filime ahanga umutipe bamwita Ufumbaji nta kindi yakoze yari yitsimbyemo hano muri cyo kintu kimeze nka Snake cyangwa yigize nka none rwa Snake ahanga rwose nta kindi cyabaye yagize atya rwose araza yiterura inyama yikura munuze mu mavuta neza inyama ihagararaho neza ayitsikamaho mukurikira filime muri nyamira ryo bamwoka byaramo umutipe yaranga rwose ngiye yitsimba hano nyabuneka rero Afande Steve namaze kwikarakasa amaze kwikakamatura yamaye nka jarebye yanyama amaze gushyamo imaze kumutwika arayibura ibindi bikibaho inyama size manga yijyawe nande ninde muntu yitwaye ndashaka kumenya ninde muntu yitwaye disi ndashaka kumenya ni muntu gane ni muntu ki ndashaka kumenya ngo ni muntu ki ni bwoko ki mukurikira filime najya kanuka bacika nyabuneka nimba mbwira ngo mba nakabazanye nyabuneka nimukajya ngo ni kubabeshya nge mba nakazanye nyabuneka mba nakazanye mukurikira filime najya kanuka bacika from the beginning until the end of this film nge mba nakabazaniye umusobanuzi nta wundi ni firizo nk'ibisanzwe hanga disi Afande Steve yabuze ya nyama yiwe abura ahantu irengeye kandi nyamara umuntu yinyarukanye nawe mwamubonye ahantu yitsimbye mwahabonye ariko mwoka byarabo nzabagenze ne koko abajura bikigenza abagenze umuntu yitobera gafi abantu bakazana iminzani avuga ni ba Kadomboro ba Gafirita abandi bose aba batipere nibo bakunda kuzana ubuntu nk'ubwo ngubwo barakwizanira n'uza gasamake kamaze kukirobera ukabona batayikuzana iminzani baza gupimisha iminzani nawe undebereho kabyarawe nawe ndongurukira disi we namwe mujye murandebera disi hanga yaje kureba nawe yaje guhigisha Afande Steve areba ruguru hanga harahiga areba hirya yampaye abura umuntu pe abura ikintu abura umuntu angera agaruka inyuma n'umuntu aravuga ati nyine biragiye nyine nta kundi basanga ari mbwijabuyemo arembwa se yakora mu mavuta yembwa yahehe karimbwa muntu yibereyemo na mukecuru kimeze nka Snake mukurikira filime atariko sundi nyama size mwa hadisi nyisijya he inyamira ntwitse mugendebye hirya mbona inyamira irakarenze koko bagadata we hanga rose marakaranga inkoko cyo bita kuvovora inkoko hanga sasa rero iyo njya afata indi nyama ya kabiri aravuga ati nubundi ariko se na hantu ndi kumva aho muri kintu kijyanye n'inyamara ariko si ahantu mwindani iki kintu kiri mwiki urumva ajya ngo niho hari mwinyama yangera iki kintu ariko se oya ntabwo nabyemera n'ukuri kw'Imana reka nze nkwereke ahanga rwose yagize atya yarambitse hasi mu kurambika hasi kwiwe avuga ati ngeka maze nze mpangana n'iki kintu kimeze nka Snake ndebe ngo ni ibiki ndebe ngo ikintu kirimo ngo ni igiki kiri mwindani ariko wasanga ari inyama yangirengeye hasi iki kintu oya ntabwo nabyemera n'ukuri ahanga yagize atya rero sasa mukurikira filime nyabuneka najya kanuka bacika ayagize atagiye kumanura gutya mu gihe agiye kumanura umutipe aje munyuraho ajyanga mutwara inyama nyagasani ahanga yimujya yakozeho yabonye umutipe nyarutse ajyanga munyarukana inyama yazamwiruka nkaho mukurikira filime mukurikira filime nyabuneka mba nababwiye kandi ahanga yaje yirukanga disi azamwirukanga nyingana yo ko ari inyama anyarukanye inyama ye cyangwa se anyarukanye ya mbere yabuze nyagasani yabonye umutipe munyura aguruka acambaza imisozi anyaruka aravuga ati muri mukahita ashobora kuba ari wijyanye ashobora kuba ari wihitanye mukurikira filime ahanga rwose Afande Steve yamaze kugenda nawe wa mutipe nagiye kuvumbura mwana rwose agiye kumukubita agahina ngo kamwice ahanga rwose yasamenye ko yamaze gutambura amaze kumenya ko yatambuye nawe nta kindi yakoze yasavamo purapura kidogo yipowe nyabuneka ahita afata yanuze ya nyama yari yibye yashyizemo ari indani ahita afata n'indi nayo yari isigaye nayo yagiye gukaranga nayo barayinyarukanye mu ndere mwoka byaramwe ahanga nawe avuga ati wirukanka ninuze ugurisha inkubura ni inkoko yita kugurisha inkubura ni inkoko ahanga rwose ragiye kwirukankana uriya muntu ngo ni inyama ajyanye nyamara asiga indi none indi nayo barayinyarukanye zose no bazijyana icyarimwe ahanga yamaze kubona ko abuzantarengeye yamaze kubura ahantu yamukatiye aravuga ati kanisubirire inyuma reka nisubire inyuma nigere kwirebera n'ubundi iyo narindiho bariyo mvovora n'ubundi nta kundi nyagasani se harayihasanga cyangwa agasanga yakarenze banababwiye nyabuneka banakabazaniye ngiye n'ifirizo nk'ibisanzwe nyabuneka banababwiye yaje akenguzwa ahangaha disi akajya areba hepfo areba ruguru avuga ati ko se akura mukatasi ntabwo ari hepfo buriya nakoreka nkomeze hano byaramucanze nyabuneka
byaramucanze ariko asubira inyuma aravuga ati reka nemere nsubire inyuma nta kundi, reka nemere nikubitire njye kwitekera iyindi nyama yanjye nyine nari nasigaje. Agarutse ageze hakuno intanga ati byagenze bite, mu kureba hasi yewe gatata we yakubiswe n'inkuba, yewe ibi ni ibiki bahu, ibi ni ibiki nyabuneka, ibi ni ibiki banyarwanda, yewe gatata yaraje arareba neza arahiga araheba, areba neza araheba burundu. Nyabuneka mumbwire namwe ibi ni ibiki banyarwanda, banababwiye kandi ngenda babwira mukanya ngo ndababeshya. Ahangaha sasa rero nta kindi cyabaye, ahangaha rwose ibintu byakomeje kugorana, byakomeje kugora inkiko. Mwuka bya mumbwire namwe ngo byaza kugenda gute, cya kintu yajinganyijeho cyangwa yaragiye kureba afate cyakizinze kiriho hano, none ndebera nta kizinguye n'ikintu cyakemu cyavuyemo. Nyawe tata uyu mujura rwose wanyibye yantekeye umutwe n'umuteka mutwe wo kapuna umuheto, kandi nari ngiye kucyubura ngo nyikureho byiwe ngo umucakire, ariko kuki ntamufashe ko ariko nusigaye uribuza kunyora ubundi ninza kugafata mana yanjye ndakavunavuna ndakagonyora ndavunira mu mavi. Ibi ngibi ntabwo nabyemera, n'ukuri kw'Imana tayari mukurikiraga filime niyo mbabwira ngo mba nahatakaye. Nyabuneka ntimukajye ngo ndi kubabeshya. Ahangaho umutipe bita MC Chapo yaje yirukanga niwe wamuciye yahaguruka. MC Chapo yamuciye yahaguruka agira ngo ajyanye inyama, nyamara rero abantu babanye gahunda n'aba batipe n'aba bajene babiri. Aba bajene babahanye gahunda y'ukuntu bagiye kwivovorera iki, bigiye kwivovora inyama za afande. Ahangaha rwose MC Chapo araje araserereka rwose aravuga ati ngende emera nguruke njye gusanga wa mutipe wanjye rwose bita Ofumbagi twirira inyama twiyibi afande. Mukurikiraga filime nimba bwira ngo rwose njye mba nakabategura nkakabazanira, mukajya ngo mba ndi kubabeshya. Njye simeze nk'abandi babasobanuza nyine babazanira ibintu bya fake baza bababeshya. Reka babwira ngo iki n'iki ngo wake reka njye mba nakabazaniye njye nkazo dufilime turyoshye, tumwe dukubita tumwe tuvunira mu mavi. Nimba bwira ngo mba nabategura mujya mubwira ati fantastic atubakoza akazi musaza. Iyo mujye mwandika muri comment ariko mumbwire, munanyoreze comment mumbwire na liking na sharing ewana kuryo mvuga ati hano batipe baranadukunze nyine banabirebye bakanabikunda. Nyagasana ngaye MC Chapo yageze hakuno inaha, noneho afande Steve nawe nawe yagize gutya rwose bamurindagije, yari yarindagiye aho yari yarindagiye, yabuze inama yabuze n'ibyuma, yabuze intama yabuze n'ibyuma. Nyagasani mukurikiraga filime mba nabateguriye mba nakabashaka karyoshye kamwe kavunira mu mavi, ntimukajye ngo mba ndi kubabeshya. Reka ubundi njye sinyambeshya, haka abantu bazi ko mbeshya nabo bariyibeshya, ntabwo navuga ngo ngenda beshya. Reka sya hanga rwose afande Steve wacu byaramucanze neza, abatipe baramucangacanze mu bwonko, nyamara amasahani yo n'amasafuriya yaragiye gutekeramwo baramucucuye baramwemeza neza, asigana ipano yaragiye gutekeramwo iki, agiye gutekeramo zira nyama ziwe zira hano byaramucanze atafunga gaze, ntabwo atika nifungire gaze, niba nakwifungira gaze nongeye nisubirire iyo narindi nyine mu nzu wanjye, nongeye nisubirire mu nzu nta yandi mahitamo ndikora, nta kundi kuntu nabigenza. Yarahangara yafunze gaze yiwe, nta kindi yakoze, yasafata gaze arayifunga neza yitonze, aragafunga rwose arakazimya, aravuga ati nyine abatipe baranyemeje nyine nta kundi, reka nemere nyine ninyarukire. Uranyine ubuze uko agira nyine agira neza, ubuze uko agira agwa neza, burya niko bavuga mu kinyarwanda cy'iwacu, burya iyo ubuze uko ugira rwose ugwa neza. Ahangaha rwose yabuze ukuntu abigenza, yari kumenya ngo ni runaka wabitwaye cyangwa ni runaka ndajya kubimubaza. Reka yari kubibaza nde, ntawe nta muntu wo kubibaza yari afite cyangwa nano wanafite rwose. Ahangaha rwose byamaze kumucanga, nta kindi yakoze, yijyanyije ubusafuriya bwe afata ubunuze bwe bwose arakumbanya, aravuga ati kandi nisubirire iyo mvuye, kandi nisubirire mu rugo iwanjye n'ubundi bamaze kuncucura baramvuvuye. Ahangaha MC Chapo nawe nta kindi yakoze, yaje kurunguruka nkavuga ati se wa mukayitasi ariyehera ndeba atarimo araza bite byiwe. Ahangaha rwose nawe atebuka rwose yaje aguruka, inzira yarareberamo kare bunyuremo ntabwo rero yanyuzemo, ahubwo yarakebutse arikanga amahenga data. Ibyo ni ibiki bahu, ati ari umuntu umurikiye se, ati ntawe ugukurikiye nyabo. Ahubwo se ko wari watinze mwana bimeze bite, ko wari watinze baje no gukenguza barakwibasiye ikintu abanyarwanda. Kwiba ntabwo ari ikintu, kwiba si ikintu mundebere, araza kenguza hepfo kenguza hirya, mundebere namwe ibintu rwose ntabwo ari ibintu by'u Rwanda. Reka iyo si ibintu by'u Rwanda simbabeshye. Yambwa ati mwana turakoze mwana tubikoze neza wa kintu tubikoze neza, ati ahubwo mwana reka nkwereke, reka dufate zino boro uri kumva tuzishyire mu mashashi ahubwo tuzikuremo n'amafaranga tuzibyaze n'umusaruro. Reka tuzibyaze umusaruro tunashakemo n'amafaranga wa kintu, ahubwo akamwe tubaze tukavovore, reka kamwe tubaze tukavovore turebe ibyo ari byo. Nanjye noneho reka yembe cunga mwana gasatanure gasature tukagabana nyine dushakisha ukuntu twanagira.
Ahangaha rwose Musicapo bamukubise nawe ku itako ry'inkoko aravuga ati nangirika nanjye mbanze mvovoreho mwana. Batangiye kurya rero sasa, batangiye kuvovora inkoko, batangira kuvovora rwose agahene, batangiye kuvovora inkoko batigeze bagura. Inkoko rwose bamaze kwiba. Namwe mu ndebere mukurikira agafilimi nyaboneka, niba mbwira ngo mba nakabazanire mukajya ngo mba ndi kubabeshya. Ahangaha umutipe rwose warimo wigira gutya yajyanye imbaho n'umufundi. Iyo yarakubiswe nawe n'umufundi wakubiswe nk'abandi bose. Ahangaha amajyanye na rwose imbabari azijyana hirya iriya, kugira agiye kuzijugunya hakurya iriya hari abo yabonye. Abantu bari mu bikira cyamaye nka data. Subhanallah, subhana wa ta'ala. Watu wale waliko kufanya nini pale? Nataka kuvijua. Ni vitu gani? Nataka kujua ni vitu gani waliko kufanyia pale. Ni watu gani wale? Acha niwakaribie. Niache niwakaribie kidogo. Acha nifike pale kidogo kabisa. Nikambajeni ruhande gake nitonze. Gahoro mpora. Ariko se, abantu bari mu biki niko we. Umva se, mwampaye ko mwihangane mumbe rwose. Yewe simbabeshe mwihangane mumbe, nukuri kw'Imana mumbe. Nabyenana nababonye rwose nukuri kw'Imana mumbe, nanjye ndashaka kurya nanjye. Kandi nabiboneye mujya kuziba. Takwa mukayitasi undi uratekereza. Vano wa mukayitasi we. Kandi turagukoma wa gikayitasi we. Ukubite wa muginga we. Vano rero genda. Vano genda nkubure. Atari ko rero mushaka mwama nanjye nuko mugize nanjye ngapase mumira nyiguri. Mumira yo hasi nyiguri. Akwa mukayitasi uri muzima. Uri muzima we nta nisoni. Ukatekereza wa mukayitasi we. Hako Musicapo reka nkubwire mwana, giro gikaritasi waza tukagihonda gocya tukakivunagura byira bikagira inzira ntabwo umuntu yakemeza. Oya ariko mugani reka tujye ino nyama. Tugiye nibyo ahubwo mugani cyaza kugira amwe ati okay reka rero tugwino nyama none uduha ibiceri urikumva utubarira ibiceri bundi ubiduhe. Bano bamaze kujya inama ateka mati uyu muya muda ayijyane namara kuyijyana wenda niba mufatira no mu nzira bamukabi bajya ngo niwe yazibye. Tayari rero bamaze kubyumvikana neza ati ntari rwose nanjye ndakwishyura rwose ndakwishyura kuko nanjye mume kunyama rwose nanjye ngiye ndikumva nenda gupfa pe amashyushyu yanyishe ndikumva napfuye nashize ndikumva ntibereyeho nanjye amashyushyu yanyishe ni kuri simbabeshye rwose ntababeshya amashyushyu ndikumva ari yose baba data we mwihangane n'ukuri mu ndwaneho yewe anga rwose abifashe amafaranga arabara ashyira ku ntondekera abara rwose abari bicera abari note anga rwose yabaze icyo bita note nyabuneka nimba mbwira ngo ni note mukajya ngo mba ndi kubabeshya nyabuneka anga rwose yabaze icyo bita inote yazazibaza zikubita ku murayini zikubita ku murayini neza ruzungu anga nta kindi cyabaye yari mukurikira agafilime anga rwose amaze kuzibara azikubita umufuka ati none nayiterura ati none ngaho terura ugende rwose ntari terura ugende ntari rwose none ngubu urabyemerewe ariko mbere ntabwo wari ubyemerewe pe ntabwo wari wemerewe kuzikoraho sinkubeshye ariko none ngubu urabyemerewe ngaho koraho wigendere none terura wijyanire genda none uzirye none ubu wakwishyura ibiceri yari ngaho umutipe rero nawe n'umufundi nawe yamaze kuyibona amaze kubona inyama amaze dukunda inyama abantu natwe kuri inyama zibyo kubi kandi nongera n'inkoko iba yumutse arajya yihumuriza ati mbega umuhumuro ubu umuntu agiye kugira nyivovora yewe ngiye nayo nyivovora mu muhanda ahangaha sasa rero bano bajene nabo bakomeje kurunguruka hepfo kwibasiye ikintu nyagasani nimba bwego kwibasiye ikintu mbwego ngo ndi kubabeshya ahangaha rwose baryaga bakenguza umwe areba ruguru umwe ndareba hepfo rero mukurikira agafilime ahangaha nta kindi cyabaye uyu mujene yarirukase disi amaze kwirukanka nta kindi cyabaye yakomeza yirukankana ya nyama yiwe ahangaha rwose afande Stevo nawe yari avuye mu rugo iwe afashe agahoro numbaze ngo yanyarukiye hehe ariko yagiye gushaka abantu bageze gute ayo gushaka abantu bamwiba inyama avuga ati nindamuka mfashe kamwe ni ukuri nawe kari bunzane ibintu by'imizozo ndavunira mu mavi ndagobanya izosi ndakubita ntura hasi mvunagura nta bintu by'imishinyiko mukurikiraga filime nimba mbwira ngo mba nahabaye mukanya ngo ndi kubabeshya nimba nakabazane nyabuneka n'ifirizo nk'ibisanzwe njemba ndababwira nyabuneka mba nababwiye kandi mba ndababwira anga rwose afande Stevo nuko yamanutse gake parapara ucece mu gace yipoweye nimba mbwira nti une afande Stevo mukanya ngo ndi kubabeshya uwo mutipe w'amatuza umutipe w'iki wipogari sana kabisa angara umutipe nawe azamutse atyo yifitiye inyama mu ntoki nyabuneka mujye mundebera kuntu kabutindi ikora ku bantu yaje ayikombakombaho nyamara yanze kuyirya abo ati shaka gashyira madamu wanje n'abana burya abantu bakunda abagore n'abana rero baba baransetse abagabo bikundira abagore mujye mundebera anga rwose nyamara batigeze sinajye ndi jyenyine
Shiranje ngomba nawe kuryaho no kuri ntabwo nanjye ndigeye nyine Shiranje nagomba kuyiryaho ahanga rwose mugera azamutse afite inyama mu ntoki anyuze kuri afande Steve yaramuhagaritse ati hagarara hano sha hagarara hanga tuanze tuvugana tujye twivuganira iyo nyama waba uyivanye reka ndebe gato yibwire acha nikwambie hivi ni nini kitu hiki ni nini ni kitu gani ni kitu gani nataka kukijua niambia kabisa niambia ni kitu gani niambia hiki ni nini niambia ameanza kumugusa kabisa ameanza kumugusa ngoni zake yataje kumufata ku myenda ye rwose afata mu mikaba hari kumbe tajido no mu tipe baramukubese jido kandi amaze gutanga amafaranga ye abantu bibye Nyagasani ni kwa kundi bavuga ngo abagabo bararye imbwa zikishyura ahanga rwose no mugabo nawe agiye kurya imbwa bundi zigire gute imbwa ziyishyurire Nyagasani mbabwa ati mukurikiraga filime umuganye ngo mbari kubabeshya ahanga rwose amaze kwireguza avuga ati rwose ntabwo ari njye wakwibira inyama ahubwo arabajene nataya iryo tumaze kuzigura ati genda uhanyereke byakuhanyereka umvane imizozo wa Caritas nuko yamujyenye ufashe mapano sasa rero ukabyarawe rero nawe umugabo ufite abana 5 n'umugore rwose umugore mwiza cyane ndeye kuruma mufashe yakosha urabagabo barasumbana koko abagabo barasumbana pe sinkubeshye birandebere ko umufashe mu mikaba yafashe mu mapano aravuga ati wa Caritas n'ikindi gihe ntuzamenyere wanjegerawe mwoka byarawe nibabwira ntibiba byakomeye nibukagira ngo mba ndi kubabeshya reka simba ndi kubabeshya abanyarwandakazi nyemba nakabaza nemba ngira ngo mbereke ibintu bibera muri societe nyarwanda cyangwa societe zitandukanye na hano hose muri societe bundi ntabwo ajya bura abantu biba nk'abari reka ntabwo bishoboka hanga rwose nuko bamumanukanye daridari bamumanukanye afashe mu mikanda afashe mu mikaba abati do bari nyuma y'iriya nzu bari nyuma y'iriya nyumba kabisa nonge kubakwereka ati tugende ubanyereke ati rwose do bari hano haruguru ati bara hano uruguru n'uguri kw'Imana basiza hanga rwose sungiye ngo ndikukubeshya ati bari he sasa bari he kumbwira ngo barahanga ngo niho basize bari he abatipe banyanyuye kera barakarenze ewe data we barakarenze baranyarutse imisozi barayogoza ngaho nyereka n'uguri kw'Imana n'abazanga rwose bari barahanga n'uguri ngezi ndi no gukubeye rwose avande n'uguri ngemba zizanga kari n'inyama ni no wazimaye kubita jido tayari mukurikiraga filime nimba bwa ngo simba nanaze kubabeshya nge maje kubaho kuri anga rwose busambo ntabwo ari bwiza abanyarwanda kandi nyamara abantu barengana nyamara abantu bakoze ibintu runaka ariyo bagakwiye kubiryora ugasanga bigize nyinshi bagiye bagenda batanga ibitambo nyine tu niba bafata ahanga rwose umugabo nawe baramuzingazinze disi yagiye kuryohera ibyo atagize gutya ngabe yakwiba hano baramucaca mukubita nk'agahinja barahondaguye hano yatunze urutoki avuga ati dore rwose dore ni hari rwose bari aba Caritas n'ukuri kw'Imana ntabwo ndi gukubeshya anga umugabo yarakubiswe arongera ahondagurwa Nyagasani mujye mundebera kandi murabizi neza ko muri society ibintu nk'ibi bihaba abantu abantu b'inzira karengana usanga bazira ubusa nyamara abantu banyiri gukora ibintu ari bo bagakwiye kubiryora ugasanga nibo bagize gute nibo batabye umuntu mu nama uyu mugabo rero yijyane yashyiriye umugore wiwe none bamufatiye mu nzira agafilimi kacu ni nako tugasoza tukagana ku musozo ndabakunda cyane ciao dusubire mu gafilimi gataha ndabakunda sana sana